Risha mana, wo kugira uherere mu gipangu cy'abandi. Ko nsanzwe mpamagara mana, ahubwo mfasha. Kuva aho nabiyameye mwambwa, muza hano gutereta umukobwa wanjye, ntabwo muza mwumva mwabarezi mwe. Ubundi ubu ngubu bihinduye isura. Ahubwo se ntabwo yakubwiye ko ari umukwe wawe? Iyi mbwa ikaba umukwe wanjye? Karame papa. Karamukuru aramenyekanya ngo amazuru wahe, sorry, nako izi mbwa ziri hano urazizi? Yitwa Irakoze Ane. Nakubwo mu ntanya butuje mu kumasaga turi kuturika ibya Alexander wantumbe. Ah, Kazungu. Yo Mogani. Umeze ute se? Ameze neza nubwo muri iyi minsi gisigaye cyarabuze. Cyabuze ute se man, ko ngisigaye ngihoraho man? Aha nagerayo wasanga ugiye kundangira aho ngikura. Hariya haruguru hari agasaza kari mu kiva man, gafite umukobwa. Iyo umurebye umunyerondo ahita atora ikibando. Ubundi mene nibo bakeneye, tugere se umushiturira. Tugera, ariko turagenda nk'abagiye gutsirikayo. Ntaribi pfa kuba. Man, rero ubu ngubu ugiye kumuhamagara, sibyo? Risha mana, wo kugira uherere mu gipangu cy'abandi. Ko nsanzwe mpamagara mana, ahubwo mfasha. Kuko Kazungu wari uri kumpamagara. Ninjye nawe ndi kuguhamagara ko wagushakaga n'uyu nguyu. Ukambwira ibyo nawe washakiraga niko ndi gukora hariya mu rugo. Nyine Kazungu nyine arambwiye ko mwigana, nyine nifuza kukumenya, nyine ngo umukobwa ngo mwiza ngo witonda, nyine nashakaga kukumenya tu. Wagenzaga n'iki se? Nyine nanjye nyine kukubwira nyine ukuntu twajya tuganira, kubwira nyine ukuntu ibintu byinshi biba bihagaze. Ubusanzwe uranzi se ngera? Ya, ni ubwa mbere nkubonye. Ni byiza. Witwa nde se? Njyewe nitwa Morgan. Nanjye nitwa Omega. Ufite akazina keza. Ntabwo ari cyane. Ariko ni keza. Ntabirenga. Man, njyewe yanakumbwiye mpita numva nyine ndagukunze nyine bya danger. Bwira vuba rero ibyo nibereyemo hariya mu rugo. Nyine kandi gushaka nyine kukubwira ko nyine akimara kukumbwira nyine nahise ngukunda, ndavuga ngo reka nkurebe noneho ngukundire rimwe bihite biturika. Mbo noneho nyine ndanakubonye, noneho mpise bipanda ku bicu. Gusa gute ukunda umuntu utazi? Ako kantu uba utayemora. Nyine nkubwiye ko nanze kumukunda cyane ntaramubona, none ndamubonye nyine bihita bipanda mu bicu. Nimba utambeshyira amazu. Ntabwo ngewe nakubeshya, ntabwo nabeshya umukobwa mwiza nkawe. Murakoze. Yego nyine nibyo nakubwiraga nyine nagukunze. Dangerous. God have mercy on us. Kuva aho nabiyameye mwambwa, muza hano gutereta umukobwa wanjye, ntabwo muza mwumva mwabarezi mwe. Ubundi ubu ngubu bihinduye isura. Kuwa mbere uba uri hano, kuwa kabiri hano, mu gitondo hano, saa sita hano, nimugoroba hano, ku isabato hano, ku cyumweru hano. Nta kazi mugira ubundi mwambwa mwe? Akanyu karashobotse, akanyu karashobotse wa musenzi we. Mwebwe hano buri gitondo, buri gitondo hano ku mukobwa wanjye, ubundi mwaba muri gushaka iki ku mukobwa wanjye? Erega muze, wowe umva nkwereke. Nyereke iki? Umukobwa wazi ubwenge. Aha none se uri dogiteri, uri padiri, uri mansera, ushinzwe iki mu bantu bamenya akazi Nibyo ubwenge? nakubwiraga, woroshya ibintu, woroshya ibintu, wowe oroshya ibintu muzehe. Ntuze gute? We tuzi. Eh? Uwe nibyo nakubwiraga. Umbwira Umukobwa gute? wawe azi ubwenge. Azi ubwenge gute? Njye mbwira, azi ubwenge gute? Eh? Wowe buri kanya njye umukobwa njye mubuza gukora imirimo, ubu mba mfite imirimo bari gukora. Ndikubwira ngo tuza nkubwire. Mbwira, gira teshwa teshwa, ariko uyu munsi ni njye namwe sha, kuva aho mwahereye. Umukobwa wawe turigana mu ishuri, ajya aba uwa mbere agapfuka. Niyo mpamvu twari tuje dukorane étude, noneho nanjye ndebe ko nazaba uwa mbere. Ibyo nanjye ndabizi kaza uwa mbere. Yego. Noneho rero kuki muza hano mukateza akavuyo ngo uje ngo gutira? Niwe wenyine wiga mwa kiriya kigo mwigaho? Hariya hepfo ntabwo bahiga, ahangaha ntabwo bahiga, mukazenguruka mu ngo zose, mukaza hano mu rugo rwanjye ruri igipangu ngo muje gushaka umukobwa, eh? Ku ishuri batubwiye ko kumenya njye najyaga mba uwa nyuma, ariko kuba namenyanye n'umunyeshuri uba uwa mbere bivuze ngo nanjye nzajya ntsinda. Hanyuma ukaza kumenya kaza abo wa mbere ngo akuzamure, ubundi uramuhemba, ukizamura umushahara umuhemba? Ndi kuwigaho. Ariko nzamuhemba. Uzamuhemba. Hanyuma se abantu mbonye basutagurika, basimbukagurika hano, bandengera urugo, bahunyange imyaka yanjye nahenze hariya hirya, mwari muri kumwe cyangwa ntabwo muri kumwe? Eka, izo mbwa ngenziranye nazo he? Izo mbwa ntabwo uziranye Eka. nazo? Ntazo. Izo mbwa ntabwo uziranye nazo? Habe. Niyo mpamvu nanjye nazanye umutangabuhamya wo kubihamya. Uyu muntu uramuzi cyangwa ntabwo muzi? Ahubwo se ntabwo yakubwiye ko ari umukwe wawe? Iyi mbwa ikaba umukwe wanjye? Ni mama, gira vuba, ihute ugende se hashika, kuko ambulance igiye kunzanira ahageze, igiye kuhagera, iri mu nzira iza. Uko niko kuri. Hanyuma rero nyuma yo kumwihakanye ukambwira ko ngo izo mbwa ngo utazizi, kandi mwese muri iyi imbwa imenya mugenzi yayo, ni gute utamenya imbwa zivongera urugo rwanjye kandi ari wowe ngusanzemo? Nyine iki gihugu kijya gisara, iki kijya gisara. Zasara byanya bya zasara. Ahubwo witonde, ajya asara uyu nguyu, mu kanya uraza kubona ataye n'urukondo. Uyu ngo ajya asara, kanya urabona ataye urukondo. Umva natamubwira, uno muhungu twazanye kubera ko yabonye umukobwa wawe, yambwiye ngo mpamugeze nigendere. Muri make wari umuranga? Yego. Kuki uranga itungo utaramenyesha nyiraryo? Ibyo bintu ntabwo uba ufite. Ibyo kiri kukubwira ni ibisazi bicyuzuye, ahubwo ibisazi biri kuzamuka. Niyo mpamvu mfite undi mutangabuhamya. Aye! Gira vuba uze uve hano, ndi kugushaka. Reka zanambwire ukuntu ari umusazi, nawe ambwire ko atakuzi. Karame papa. Karamukuru aramenyekanyanga amazuru wahe. Sorry, nako izi mbwa ziri hano urazizi? Inzi Kazungu wenyine kuko niwe twigana. Hanyuma wowe ukambwira ko uzinanye n'umukobwa wanjye gute? Ariko wowe ugiye, urakoze kutubwira, isubirireyo, usubire mu mirimo yawe, uyikore, ukore vuba vuba, umbwire ukuntu uhora hano buri gitondo ngo muraziranye, murigana. Ahubwo ndumiwe, ikoranabuhanga ryaraje, noneho basigaye bigana batanaziranye. Nta ribi, niba koko umukobwa wanjye muzi, ngagambwira yitwa nde? Yitwa Irakoze Ane. Gakogwa mu ntenya butucu mu kishwe umusaka turi kuturika ibya Alexandre wantumbe. Wirakoze hano abamwura urugo. Umukobwa wanjye yitwa Chanel yitwa Irakoze hano gute wamabyiwe? Iki cucu we peti, ujye ushaka iyobera, ushaka buki peti, njye ntabwo ngana nawe, uri kumva? Irakoze no aho hepfo. Kakubitwa n'inkuba wowe epfo yitwa Liliane. Wirakoze uri kuvuga nawe mu mudugudu. Ni ibyo iki gihugu kijya gisara, iki kijya gisara. Wabibonye ibisazi biri kuzamuka, biri kuzamuka ibisazi. Uyu nguyu wabibonye? Ariko iyo asaze nkamwirukaho arakira. Wabibonye ahantu buri kunjyana, ariko cya gisazi turagicitse. Turagicitse. Wabibonye ukuntu wigize umusazi n'ubu? Kariya kantu noneho rero, kariya kantu nazemo ko guhita ngo ninsara ndahita nirukanka, kariya kantu. Kariya kantu man kari karenze, turagicitse cya gisazi. Cy'agaposha. Muragicitse icyo gisaza. Hajya ngo iyo umwirutseho ngarakira, njyewe mbirutseho umukira mwembi. Ni mama, ya gahunda uyikomeze. Nimba nta n'amafaranga ufite, utega akamoto, ariko wihute unsangize hashika kano kanya.